Igisambo gifate. Ngiye kucyica. Oya, sigaho, wica umuntu. Bake. Ngiye kucyica. Wica umuntu wowe mu Rwanda. Ntabwo nzabyongera rwose, mubabarire ni izina ry'Imana, nanjye sinzi. None muga bigenda bite? Biba ngombwa yuko mpamagara muganga. Have, muganga muze. anyemerera yuko Muze, sigaho. gihora kiba. Yego. Dama, muze, sigaho. Hase, siga. Icyo gisambo gihora Sigaho, sigaho. Karabaye. Siga. Gira gakeya, oya. Birasa birimo birumvikanye. Itonde gakeya. Njyewe ibyanjye ni ukuguru. Induru nawe Baye ni uko. Twumvise induru. Dore nguyu umugabo yaza kugaragara kuri kamera. Muze, ubundi bimeze bite? Uretse gato, ubundi bimeze bite? Muri ntumwa za rubanda. Yego. Njyewe umuntu yaraje anzira mu kiraro, none namufashe. Bamufashe. Namufashe. Bakoresheje imbaraga se? Namufashe. Bakoresheje imbaraga. Ni muganga ubwe twavuganye. Yego. Arambwira ati: "Njyewe Yego. uzambwire, nta muntu uzaza kukwiba." None njyewe Ngo bahoraga bakwiba. Bahoraga banyiba. Wanze kujya muri kamera, ariko njyewe uri muri hamwe ngo ni intambike. Ni hano, ni hano. None muzura namubonye, Ngiki. Ahubwo ndahamagara muganga. Hamagara muganga. Narenguye. Mubwire niba arambwira. Yakwanga ngo mu Wallahi shazi labi. Miss. Nice. Oye, Nice doti, sinababwiye ngo muganga yaragisarisha? Fata inkoni kubikengegera. Muganga yaragisarisha. Hagarara hasi. Nguki, uretse. Muganga hagarara. Nguki. Garuka. Cyasaze. Ka. Muze. Tutu umuntu, sigaho. Inkoni, muze, inkoni wapi? Inkoni wapi, muze? Zana hano. Inkoni wapi? Mubabarire. Hasi. Shyiraho bariyeri twumve cyoye ngo nguki. Itonde. Ngo ni umuganga w'igitsina gore, shyiraho bariyeri twumve. Aba hose. Cya gisambo cyahoraga kinyiba koko, nasanze waragisarishije, cyageze n'ubundi cyari cyaje kunyiba, cyabuze uburyo cyavamo ingurube zanjye. Ni njyewe wa wundi bibaga ingurube, none dusanzemo kwa rwa rusambo rwahoraga runyiba. Jamayo. Icyo gisambo gifate. Ngiye kucyica. Oya, sigaho, wica umuntu. Bake. Ngiye kucyica. Wica umuntu wowe mu Rwanda. Ntabwo nzabyongera rwose, mubabarire ni izina ry'Imana, nanjye sinzi. None muga bigenda bite? Sinzi nanjye ikintu cyane niho. Mukubite gatatu. Mucire gatatu, mukubite gatatu hano mu ngurube. Ari mu ngurube mu kiraro. Mubabarire rwose nta Nta ngurube yari atwaye, ariko yari aze kuzijyana. Izina ry'Imana ko ntazabyongera ko. Muze, ve hano. Hamagara muganga. None se Hamagara muganga. muganga. Ngwino hano, muze. Ni kuba bimbayeho. None? Ni ukuri kw'Imana rwose. Iki gisambo nyikoze iki, ko njyewe hejuru y'amafaranga ibihumbi byanjye naguhaye 50,000, none igisambo nkaba nkibonye, bigende bite? To. Ngurube ngizi. Mukora kugira mu nyice mwambare, wenda mukandika mwigendera. Ntabwo kiri buva aho ngaho utarangije kwishyura. Mbabarire rwose, ni imbabazi mbasaba. Ibintu ushaka byo kuba wahanisha nibwo ndi kukumva. Mbabarire we. Ntabwo twebwe twishyura. Mwambabariye koko. Ku bandi bose bikaba intangarugero ku bantu. Yego. Aba ibisambo biki byose. Buri kimwe cyose. Uriya mubyeyi uriya nkona nkubise Ibyo komera nagusabye yinjize. kuba warabitanze ufite amafoto n'iki n'amazina n'aho muherereye. Ni ukuri kw'Imana, muce inkoni zabo. Have, nyamuneka, sigaho. Sigaho, sigaho. Sigaho, sigaho, sigaho. Muze, sigaho. Sigaho, muze, sigaho, sigaho. Ntukwica umuntu, sigaho mu Rwanda. Kwica umuntu mu Rwanda ntabwo byemewe. Wowe wica umuntu nta soni ufite. Reba uriya mubyeyi uriya nkona nkubise nawe. Nta soni nko kwica umuntu wowe. Uzi ko amaraso yanjye yazana. Wica umuntu. Umva, muze. Njye nabuze ibyo kuvuga. Ziyaga. Tubonye ibi muganga. Umunyamakuru. Yego. Muzehe. Ni ukuvuga ngo rero. Muzehe baramukubye. Muzehe baramukubye kuko bakoze ibyo bagombaga gukora. Twebwe ikintu twikorera noneho. Muzehe aradunubiza muganga, twe tumuvugishije. Ubundi muzehe byagenze bite kugira ngo uno muganga umugane? Uyu muganga kugira ngo mugane Byagenze bite? Namurebye. Si akamagara umuganga. Byagenze bite? Wowe mwibwira. Namubonye. Wowe mwibwira nk'umunyamakuru fresh. Namubonye kuri YouTube. Vuga neza. Namubonye Muzehe, kuri YouTube. Wikubita umuntu. Kwita umuntu kiye kirazira mu Rwanda. Umva. Ntabwo byemewe kwita umuntu. Nabonye muganga kuri YouTube bitewe ko Duce umuntu, muzehe, sigaho duce umuntu. buri munsi, buri munsi. Duce umuntu, sigaho. Biba ngombwa yuko mpamagara muganga. Have, muganga muzehe. anyemerera yuko Muzehe, sigaho. gihora kinyiba. Yego. Dama, muzehe, sigaho. Hase, sigaho. Icyo gisambo gihora Sigaho, sigaho, sigaho. Sigaho. Rekera, rekera, rekera. Uretse gato, Rekera aho ngaho. Icyo gisambo gihora kinyiba. Ah, sigaho, sigaho, duce umuntu, sigaho. Hase, hunikira. Aho ngaho ibyo murimo ntabwo ari byo. Ni twebwe tukohereza amabwiriza y'ibyo ukoresha Bararyamye. kugira ngo gicoroke. Akubwiye ko ucira gatatu kuri icyo gisambo. Ucire gatatu we. Gatatu, icyenda, eshatu. Gatatu, gatatu. Iwe. Mukubita gatatu. Nabikoze. Muze, sigaho. Gatsengwa n'Imana. None umugome nawe, muze, uri umugome nawe. Vuga ko kigiye. Ko kirutse. Kirirutse, kirasimbutse, cyagiye. Adusize. Icyo kigabo rero ntabwo kirenze wowe, ni ibintu biri kugikoresha ni bohokore. None se mugaba, umbanza unyumve. Yego. Ko numva uri igitsina gore, nkaba ari ubwa mbere ndimo ndabona ibintu bibabererwa irwankuba. Ni ukuvuga ngo rero dukora ibintu bigiye bitandukanye. Ntabwo bivuze ngo abagabo nibo bashoboye gusa, kuko n'abagore turashoboye. Ikintu abagore tudashobora gukora ni ugutera inda gusa. Imirimo yose abagabo bakora natwe twayikora. Umukecuru ko ateye ubwoba. Umukecuru arakaze. None se mukora ibiki n'ibiki? Abatari mu Rwanda bakaba hanze y'u Rwanda, urabatangariza Tuvura indwara zitandukanye. Indwara tutavura ni sida. Ibindi byose turabikora. Tutanga urubyaro ku bantu barubuze no gutera akabariro, kongera ubushake ku bagabo n'abagore, tugaruza ibyibwe, dutanga sida, babuze abagore bakabona abagabo, n'ababuze abagabo. Ubukwe bugiye gupfa. Ubukwe bugiye gupfa se? Abantu bajya kurongora, ubukwe bukajya mu eh? Indwara tutavura ni sida, kuko n'abanyamahanga bose barananiwe. Ibintu byose murabikora. Hanyuma se uri hanze y'u Rwanda cyangwa uri kure yanyu, mwifashisha iki? Dutanga nimero, bayibona bakatwandikira kuri WhatsApp, tuba turondora hiti. Tubasaba amafoto n'amazina, ubundi bakatubwira igitekerezo cyabo, tukabafasha. Mukecuru, ufite imyaka ingahe? Si ngombwa se imyaka 3? Amaze umukecuru. Umwana we ntabwo ari ngombwa ngo umenye imyaka. Mumbabarire dai hafi, nabazaga nyamureka mubyeyi. None se nomero zanyu turimo turazireba. Ahubwo karubahuka. Ngo iki? Mutubabarire babyeyi. Ako gahungu ubu ni agahano. Oya, have, turi kuri kamera, turabona amakuru. Mutubabarire. Kamera yanyu mbese yeza mu kirere aka kanya mubibone. Oya, turigenda, mutubabarire. Oya, reka ni wari ukoze ikoze, reka ngo usubize umuntu wawe. Hanyuma se Sobanura muzehe wawe. hari umusigayemo. Yego. Hari ikindi. Muganga. Wa mugabo we, niba uri umusore, Ndi umusa. uzi ko ukuze. Ndakuze. Narigeze ko wa mugabo rero, ibyo twavuganye, nizere ko amasezerano agiye kurangira uyu munsi. Si 100,000 se? Ndabiguha rwose, kuko uyu musambo ndamubonye, ariko nanjye ntabwo aramva mu nzara. Ni ukuvuga ngo uwo mugabo niwe ugiye kwishyura ibintu byose wamutakajeho. Mu bigori. Aciye hano. hano. Niho kiri mu bigori. Ntabwo arenze, ari mu bigori. Ari mu bigori. Hano inyuma niho ari mu bigori, ngenda mwimune. Iyo wamusanga ntabwo ashobora kuharenza adatanze uburenganzira. Kiri mu bigori. Amafaranga 100,000 uwo muhungu arayaguha, arayafite, ndabizi. Cyangwa nka data. Ugomba kohereza kuri nimero. Umukaritasi akazamukana. Reka da, nka data. Muze wakira igisambo, wakibonye? Reba igisambo ahantu gitarutse, nawe uri Muze, kubireba. wakira igisambo. Ahantu utari bireba. Ziyaka. Kijya kukireba. Cyiza nicyo gisa. Gifate. Uyu musambo ntabwo wadufata. Aciye he, muze? Ngura ahantu yicaye. Hari he? Dore nguyu, dore nguyu. Hari he? Dore nguyu. Hari he? Dore nguyu. Ntabwo mujye, muze, muze hano, muze, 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 kizana, kizana hano. Cyo. Kizana hano, kizana hano. Ngo nave ngo nave. Kizana hano, kizana hano, kicara mu byatsi, ziyaka, ahangaha, ahangaha. Ze watanze imbaho, dore ngiki. Ntabwo Ngiki amagana. Ntabwo nabwiye ko ikintu kiba ku kibazo. Ngo iki? Ubu mushaka kongera kunyica koko, mwambabariye. Ziyaka. Ngo iki? Gukubita ntabwo byemewe mu Rwanda. Mwambabariye. Gukubita ntibyemewe. Mwambabariye koko. Gukubita wapi? Mbabazi. Kirava hano gute se? Arava hano gute rero? Mumbabarire rwose. Bwira muganga muvane. None arava hano inyuma Muganga, y'igipangu. mwambutsa ab'imbabazi abavandimwe. Muze hano. Ko banyica. Arava inyuma y'igipangu gute? Ayo mafaranga nibwo ahava. Njyewe amafaranga nemera kuyatanga, reka nyagusunikire kuri telefone. 100,000. 100,000 yamusigayemo. Ariko ibyo 100,000 nabigusubiza, arayafite mu mufuka. Sawa. Wowe ngo ugiye kuyatanga, arumva, hanyuma uyu nguyu ngo ave hano nubwagusubiza. Sawa rero, reka noneho nyaguhe Kandi kuri wasanga telefone. nayafite. Mbwira nomero zawe nyakoherereze. Naziguhe, twigendere. Uzimbwire, ndazifite ariko. Naziguhe, twigendere mwana. Mwambabariye koko. Sawa. Iyo rero bwa mbere. Ashyiraho, arayafite muganga afite burete muga. Ubu uyu nguyu arayafite mu mufuka w'100,000. Ndayafite. Uyu nguyu arimo arakarakara, arayafite iki gisambo. Niba murandeba, mumbabarire. Ngayambariyeho. Ndayafite rwose, ariko mu Reba hano, ngayambariyeho. Ntayafite, barabeshya. Samura kamwe. Kuri kw'Imana, mumbabarire, mumbabarire rwose. Arayafite. Mwe ababyeyi mwe ko Arayafite, twayabonye. Ni ibihumbi nka tatu, ni za bibiri byinshi cyane. Fata nkwereke. Uno mukecuru arakara. Babarira njye ni njye wapfuma umwana. None se muga Umva se. agiye kuva hano? Umva se. Mumbabarire. Ni iza bibiri gusa. Yayatanze. Ayatanze. Igisambo tugikorera iki? Ziyaka. Kibabarire muga, n'abandi barebera. Amafaranga arahari, dore ngayo. Kibabarire. Ntabwo Ni za bibiri. nzareba uriya mubyeyi. Uzongera. Biriya bintu yarankoreye utanyitse. Agahungu karabaye mu Aka gasambo. Ntabwo nzabyongera rwose, mumbabarire. Uzongera. Ababyeyi mwe, ntabwo nzabyongera. Aka gasambo kari kaje ubwo kwiba. sinzongera. Ziya, akiri ibyanyu. Akiri ibyanyu. Telefone sha. Akiri ibyanyu mwana. Fata telefone. Akiri ibyanyu. Akira amafaranga wa mugabo. Amafaranga yawe. Akire. Abarana shwi. Iyi ngoma. Urabona iki gisambo? Utazongera. Mumbare rwose, nanjye ni satani ya nere, ni ukuri baranyishe rwose, Mana yanjye, rwose ni ukuri. Bagufunge nawe, ukubita gusa bagufunge. Bakijyane bajye kugifunga iki ngiki. Bagifunge. Rwose. Muze bagifunge. Bagifunge kwanza. Ngo ni kandi murimo ngo na sari bagataraba. Eri karande. Rutinyuka rwose. Ni amashitani abitera. Agira gute? Ziya, ziya. Nzamurangira. Muga, tanga ikimenyetso cyangwa kigende. Ziya. Tugihuragure. Oya, siga, ziya. Mumbabarira ko mutanyica, ariko mwabana. Ziya, ziya we, ziya, ziya, ziya. Yagushyize intoki gashire. Ngaguki. Mana da habe, siga muze. Kaswe. N'Imana.